Indaya zikorera hano mu mujyi wa Kigali nk'ahazwi Sodomo na Gomora, ndavuga mu murenge wa Gikondo, zivuga yuko abagabo badakora imibonano mpuzabitsina neza, cyangwa bavuga yuko abagabo batuzuza inshingano z'urugo neza, dore yuko ngo hari n'abagore batuzuza inshingano z'urugo neza. Hano dufite abakobwa bagera kuri batatu bari buze gusobanura ibijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Ni mu gihe aba bakobwa bavuga yuko umugabo iyaje akagira bitewe n'ubushyuhe buba burimo ahita arangiza vuba. Ni mu gihe undi avuga yuko yaryamanye na bosi wiwe bikamushimisha cyane, umugore wa bosi akaza amusanga barimo bakora imibonano mpuzabitsina, dore ko uyu mukobwa ngo yari yakuyemo n'amabere. Araza kubisobanura mu buryo burambuye. Dufite n'undi mukobwa hano kuri kamera za Kidasamura TV Rwanda, ubwo avuga yuko umugabo wiwe atakora amabanga y'urugo cyangwa atuzuza amabanga y'urugo, bigatuma uyu mugore amuca inyuma, dore ko n'umugabo amaze kumufata inshuro nyinshi. Uyu mukobwa we avuga yuko amaze kubyara abana babiri ku bagabo bagiye batandukanye, bitewe yuko yashatse umugabo atujuje inshingano z'urugo. Reka dukurikirane bano bantu mu makuru yacu arambuye. Ushobora kukireba byonyine, kuyishyiramo akayikuramo kuko bushyuye buba burimo, ahita arangiza. Gusa avuga ngo arakurongoye, yigiyemo araseka, inda yambaye agaseka. Jera basi turi gukorana imibare, nari nakuyemo amabere yose. Amabere ari hanze nyine tugakora imibare areba ku mabere, umugore ahageze arumirwa. Uwo nzajya mbona wese nzajyamo. Ibintu byahinduye isura. Uwo nzajya mbona wese nzajyamo, bitewe nuko umugabo nashatse atuzuza inshingano ziwe. Ntaje kurya koko no mu rugo nararyaga. Mu gihe umugabo atujuje inshingano z'urugo nzajya muca inyuma kabiri gatatu kane, dore yuko avuga yuko afite n'abana babiri yabyaye ku bagabo bagiye batandukanye, dore yuko avuga yuko umugabo wese azajya abona azajya amuha nta kintu yitangiriye. Avuga yuko umugabo wiwe atamunyura niyo akoze akora amasegonda 45, ubwo ni hafi umunota, akaba ararangije agasigira ubushyuhe uyu mukobwa, bikamutera kumuca inyuma. Hano duhafite abakobwa bagera kuri batatu. Umwe avuga yuko mu gihe umugabo ari gukora imibonano mpuzabitsina bitewe n'ubushyuhe buri mu gitsina, ashobora gushyiramo injyambiya, yarangiza akahita arangiza vuba bitewe n'ubushyuhe burimo, kubera ko igitsina cyiwe cyakuruye ikiwe akahita arangiza. Bino bigatuma uyu mugabo adakomerezaho, bigatuma uyu mugore aguma mu bubabare n'uburibwe, bigatuma amuca inyuma bigendeye ku iyo mpamvu. Bino ndi kubivuga kugira ngo mumenye impamvu abagore banyu babaca inyuma, nuko muba mutanogeje amabanga y'urugo. Ugasanga nk'umugore mumaranye imyaka 3 ariko aguca inyuma. Impamvu nuko udakora inshingano z'urugo neza, umwanya mwinshi ushyira ku kazi, we nta kazi umuha. Rero bino bituma umugore aguca inyuma ndetse akagenda yisesuye afite n'umutekano uhagije. Ni mu gihe undi mukobwa dufite hano kuri kamera avuga yuko yaryamanye na bosi wiwe, ndetse n'umugore wa bosi akaza asanga aryamanye n'uno mukobwa. Uyu mukobwa avuga ko tekinike yakoresheje yakuyemo amabere yose mu gihe arimo akora imibonano mpuzabitsina. Umugore wa bosi azasanga bari gukora imibonano mpuzabitsina. N'uno mukobwa dufite hano avuga yuko yabyishimiye cyane, avuga yuko yabikunze cyane, kandi bosi kugeza izi saha avuga yuko akimwubaha kandi atigize anamwirukana ku kazi, bitewe nuko yamubonyeho ibyo atarabona ku mugore. Bivuze ngo nanone umugore ntago yitaga ku mugabo, kubera ko iyo umugabo agiye gushaka undi mukobwa baryamana, nuko umugore nawe abatujuje inshingano z'urugo neza. Abagore rero impamvu batuzuza inshingano z'urugo akenshi ari baba bari kwita ku muryango, cyangwa akenshi ugasanga bashakanye n'abantu badakunda, ugasanga rero umugore ntago ari kukwitaho kubera ko mwashakanye atagukunda, ari wowe umukunda. Ariko bino ntago byatuma umugore aguca inyuma. Impamvu rero umugore ashobora kuguca inyuma nuko waba utujuje inshingano z'urugo neza. N'impamvu umugabo aguca inyuma uri umugore ntago ari irari ry'abagabo, hari igihe ababona utuzuza inshingano z'urugo nk'uko bikwiye. Umwanya wawe mwinshi wawushyize mu bindi kugira ngo umuhereze umwanya. Bino rero bituma umugore aguca inyuma.